Muraho neza abakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba, muhawe ikaze mu kiganiro Inzira y'Umusaraba tuganire show, aho tugiye kugaruka kuri ya filime yanyu y'amateka, ya filime y'ubukombe, ya filime yigaruriye imitima ya benshi. Iyo nta yindi ni filime Inzira y'Umusaraba, aho tugiye kugaruka kuri filime Inzira y'Umusaraba muri season ya kabiri, kuri episode ya 25, episode ya 26 ndetse na episode ya 27 ya filime yacu Inzira y'Umusaraba. Aho episode ya 25 ya filime yacu Inzira y'Umusaraba yaje kubirangira umuntu bita Nyirantambara na Rugema bakomeza kugenda bagora uriya muryango w'abacyusa na Iribagiza ibyabo. Umuryango wa Rugema ukomeje kugenda ubyivangamo. Rero nk'abafana ba filime Inzira y'Umusaraba turaje ngo tubabwire ko iki ari cyo gihe kigeze kugira ngo ibya Nyirantambara na Rugema byose bigaragare, ibya Isimbi na Fabiola byose bigaragare, bijye ku mugaragaro. Umuntu bita Cyusa we na Iribagiza batangire bandagaze uriya muryango wa Rugema, batangire bandagaze Rugema, batangire bandagaze Nyirantambara ndetse na Isimbi, kugeza ku buryo umuntu bita Rugema araza gupfukama agasaba imbabazi Cyusa ndetse n'umuryango wa Cyusa wose. Tutirengagije na Iribagiza nawe umuntu bita Rugema araza kumusaba imbabazi. Nk'abafana ba filime Inzira y'Umusaraba bakomeje kwibaza ngo gute, ngira ngo ibintu Nyirantambara urwego yabigejejeho mwese mwabibonye. Yaje kuvuga ko araza gusohora Bacyusa mu nzu. Ngira ngo mwese murabizi ko kwa Bacyusa ari muri Amerika, baje bavuye muri Amerika. Nyirantambara ndetse na Rugema nibo babatije iriya nzu babamo. None Nyirantambara bitewe nuko yabonye umuntu bita Cyusa yihitiyemo Iribagiza ntahitemo Isimbi, nibyo byamuteye uburakari aza kuvuga ko arahita abasohora. Ibi ngibi ni bimwe mu bintu bikomeje kugenda bica intege abafana ba filime Inzira y'Umusaraba. Gusa abafana ba filime Inzira y'Umusaraba ahantu bakomeje kugenda bakura akabaraga nuko umuntu bita Cyusa yahisemo Iribagiza. Gusa ikijyanye n'ubukwe bwabo, umuntu bita Nyirantambara na Rugema ndetse na Isimbi bari kugenda babyivangamo bakabica intege. Ariko nari maze kukubwira ko umuntu bita Nyirantambara na Rugema baraza gupfukama bagasaba Iribagiza imbabazi ndetse na Cyusa. Ese nawe wari ubizi ko iki gihe aricyo kigeze ngo umuntu bita Nyirantambara na Rugema bagaragare? Wari uzi ko iki aricyo gihe cyari kigeze kugira ngo umuntu bita Fabiola, Isimbi, Nyirantambara, Rugema bose bapfukame bajye ku mavi basabe Iribagiza imbabazi? Cyusa yamaze kumenya ko Iribagiza atavuka muri uriya muryango wa Rugema. Cyusa nyuma yo kubwirwa ko bari abakobwa bombi, Rugema yamubwiye ko arabe, yaba Isimbi yaba na Iribagiza, Rugema yamubwiraga ko bose arabe nta n'umwe afite uburenganzira. Nyuma Cyusa yaje kumenya amakuru ko umuntu bita Iribagiza atavuka muri uriya muryango wa Rugema. Yaje kumenya n'andi makuru avuga ko umuntu bita Rugema ari we wishe ababyeyi ba Iribagiza. Abona ko iki ari cyo gihe cyari kigeze kugira ngo ibintu byose bitangire bijye hanze, ibintu byose bitangire bijye ku murongo, dore ko nta na kimwe cyazaga gushoboka Cyusa atabonye aya makuru. Nta na rimwe umuntu bita Rugema yari kwemera ko umuntu bita Iribagiza yakora ubukwe na Cyusa, bitewe nuko umuntu bita Rugema yitaga Iribagiza umukobwa we. Kumbi Iribagiza uko tugiye gukora uko dushoboye, Iribagiza aze kumenya ko Rugema atari umubyeyi we, atari papa we, hanyuma Iribagiza atangire yigenge. Noneho turebe ikiraza gukurikiraho kuri Rugema. Ngira ngo rero nk'uko ndi kugenda mbibabwira, iki nicyo gihe kigeze nk'abafana ba filime Inzira y'Umusaraba mwese mugatangira mukamenya ukuri. Cyusa araza kuba ahamagarwa na kamarade bagiye kubwira Cyusa ibijyanye n'amateka ya Iribagiza. Nyuma y'uko Nyirantambara yaramaze kuvuga ko agiye gusohora Bacyusa mu nzu, ahubwo Cyusa niwe ugiye kubasohora, niwe ugiye gusohora Nyirantambara. Ngira ngo abantu mwifuza ko Cyusa
kuba yamenye aya makuru yajya kwenda umuti aho ba kamarade bari, yarangiza akawuha iribagiza agatangira akagenda yibuka ibintu byose, noneho akamenya ko Rugema yishe ababyeyi be, akamenya ko ari amazu yose Rugema arimo araye ababyeyi be. Hanyuma umuntu bita Iribagiza na Cyusa bagatangira bakajyana Rugema muri polisi, hanyuma agafungwa akaryozwa ibyo yakoze. Abumva ko iki gitekerezo ari ingenzi cyane, mwigaragaze imitima myinshi hasi muri komenti muvuga ko mushigikiye iki gitekerezo, namwe mutangaho ibindi bitekerezo. Guys, rero nk'abafana ba filime Inzira y'Umusaraba, ngira ngo mumaze kumva ibyo tugiye kuba twavugaho. Mbere na mbere turagusaba kumanza gukora subscribe wowe utarabikora. Reba aho munsi ya video gato uraza kubona ahantu handitse subscribe mu ibara ry'umukara, ukandeho. Hanyuma ukande no kuri like kuri ako kantu k'akaganza karebye hejuru, nako reba munsi y'iyi video uraza kukabona. Ikindi kintu uraza kudufasha, uraza gusharinga iki kiganiro ku bandi bafana uzi bakunda filime Inzira y'Umusaraba, ndetse no mu magroupe ya WhatsApp agiye atandukanye. Rero urasabwa gukurikira akantu kandi urasabwa gukurikirana ikiganiro kugeza kirangiye, bitewe nuko tugiye kuba twabaha tutorial cyangwa se uburyo umuntu bita Cyusa agiye gukoresha Rugema agatangira akamusaba imbabazi, Rugema agatangira agapfukamira Iribagiza. Ese nawe wabonaga ko iki ari cyo gihe cyari kigeze nk'umukunzi wa filime Inzira y'Umusaraba, nk'umufana wa Cyusa na Iribagiza, ngo umuntu bita Rugema ibyo byose bitangire bijye hanze, ibyo byose bitangire bimenyekane? Umuntu bita Rugema na Nyirantambara isi barangiriyeho, umuntu bita Rugema na Nyirantambara ibyabo birarangiye. Rugema agiye kwirukanwa muri iriya mitungo yose Iribagiza. Umuntu bita Cyusa yamaze kuba yabona amakuru. Ngira ngo abantu bagenda bakurikirana filime Inzira y'Umusaraba umunsi kundi episode ku yindi, babonye ko mama Cyusa bitewe n'uburyo yabonaga Iribagiza, yavugaga ko araza gukora ubushakashatsi akamenya neza koko umuntu bita Iribagiza nimba avuka muri uriya muryango waba Isimbi. Rero ayo makuru yaje kuba yayabona, yaje kuba yamenya ko umuntu bita Iribagiza atavuka muri uriya muryango wa Rugema, ahubwo Rugema yakoze icyaha cyo kwica ababyeyi ba Iribagiza. Ngira ngo nk'uko twagiye tubibabwira, umuntu bita Rugema yakundanye na mama wa Iribagiza. Mama wa Iribagiza aza kumwanga, akiri umukobwa yishakira undi mugabo ariwe babyaranye Iribagiza. Hanyuma Rugema aza kwica nyina wa Iribagiza bitewe nuko yari yaramwanze. Hanyuma Rugema yicana se wa Iribagiza, birumvikana muri rusange ababyeyi ba Iribagiza bose arabica. Icyakurikiyeho kugira ngo Iribagiza atazigera muraburiza, yaje guhita amuha imiti yo kugira ngo ubwenge bwa Iribagiza buve ku murongo, yibagirwe ko ababyeyi be bishwe, hanyuma atangire yite Rugema na Nyirantambara ababyeyi be. Ibyo ngibyo nibyo umuntu bita Kamarade na Emile babonye birabababaza cyane, bahitamo kujya gushakisha umuti uko bashoboye kugira ngo bawe Iribagiza atangire yibuka ibintu byose, abone kurega Rugema aryozwe ibyo yakoze. Abumva iyi ngiyi ariyo nzira yonyine iraza gufasha Cyusa na Iribagiza gukora ubukwe bwabo bisanzuye, kugira ngo umuntu bita Rugema na Nyirantambara baze kuba babasaba imbabazi. Namwe ndashaka kubabona. Ese iki gitekerezo muracyumva ute? Ese iki gitekerezo murumva atari cyo kiraza gufasha Cyusa na Iribagiza? Ndabizi abantu hariho abakunda Isimbi na Fabiola, ariko abo ngabo ubwo mwihangane, ariko abakunda umuntu bita Cyusa na Iribagiza, abantu mubashigikiye mutubwire uko mwumva ibi bitekerezo turi kugenda tubaha kuri filime yanyu Inzira y'Umusaraba. Turagira ngo namwe kandi ikindi mutange ibitekerezo, mushira udutima hasi muri comment twinshi cyane, kugira ngo tugaragaze ko dukunda umuntu bita Iribagiza na Cyusa, kugira ngo tube twagaragaza ko tubashigikiye.
rero nk'uko nabikubwiye urasabwa gukurikirana akantu kandi urasabwa gukurikirana ikiganiro kugeza kirangiye kugira ngo ube wamenya byinshi kuri filime yacu Inzira y'Umusaraba. Rero nk'abantu mubona ko nta kintu na kimwe kizatandukanya Cyusa na Iribagiza, turagira ngo tubabwire uburyo filime yanditse, uburyo mugiye kuryoherwa na filime Inzira y'Umusaraba muri iyi minsi iri imbere, muri iyi minsi igiye kuba yaza, aho umuntu bita Cyusa ari we ugiye kwigira muri radiyo yo kugira ngo umuti ugere kuri Iribagiza. Abantu mugende musengera Kamarade na Emile umunsi ku wundi kugira ngo uriya muti bakomeze bawufate neza, uriya muti bakomeze bawurinde, hanyuma uzagere kuri Iribagiza amahoro. Namwe ndashaka kubabona. Ese guys, nimba uri umufana wa filime Inzira y'Umusaraba bya nyabyo, nimba ukurikira filime Inzira y'Umusaraba umunsi ku wundi, wowe ubona uriya muti ba Kamarade bafite, ubona atari rwo rufunguzo rwo kugira ngo umuntu bita Iribagiza na Cyusa bazatsinde? Ubona atari rwo rufunguzo rwo kugira ngo umuntu bita Rugema na Nyirantambara bazahindukire bapfukamire Iribagiza bamusabe imbabazi? Ahangaha nk'abafana ba filime Inzira y'Umusaraba, icyo twari dutegereje mbere na mbere ni ukubona ubukwe bwa Cyusa na Iribagiza, ariko aho bigereye umuntu bita Rugema na Nyirantambara bakomeje kugenda bagorana. Igisigaye Rurangiza kigomba kubikemura byose, ni ukugira ngo uriya muti ba Kamarade bafite ugere kuri Iribagiza. Nimubona uriya muti ba Kamarade bafite wamaze kugera kuri Iribagiza, nicyo kintu cya mbere kizaryohera abafana ba filime Inzira y'Umusaraba. Niyo nzira Rurangiza umuntu bita Rugema na Nyirantambara bazabona ikabatungura. Ese guys, wowe wumva usibye uriya muti ari ubuhe bundi buryo bwakoreshwa kugira ngo umuntu bita Nyirantambara na Rugema bazabone ko bibeshe? Ahangaha ngira ngo abo ngabo mureba kuri screen zanyu ni babagambanyi batishimiye urukundo rwa Cyusa na Iribagiza, ariwe Nyirantambara na Fabiola. Ese ijambo rimwe wavuga kuri aba bantu nk'umuntu ugenda ukurikirana filime Inzira y'Umusaraba umunsi ku wundi, ni iki watubwira kuri aba bantu, kuri Isimbi na Iribagiza, nani kuri Isimbi na Fabiola? Abangaba nibo bantu bagenda batubihiriza ibintu buri munsi. Ngira ngo nk'uko nabibabwiraga mu kiganiro nabagejeje hejuru, muri filime uburyo iba yubakitse systeme yayo, habamo abo bita protagonist ndetse na antagonist. Abangaba ni abakinnyi, hari abakinnyi bakina bashaka kugera ku ntego zabo nziza, hari n'abandi bita antagonist bakina bashaka gusenya kuri babandi bimereye neza, babandi bakina bashaka abanzi b'amahoro muri make. Guys, rero nk'umukunzi wa filime Inzira y'Umusaraba ugeze kuri uyu munota ukidukurikiye, ndagira ngo nkubwire ko byaba byiza ukurikiye ikiganiro kugeza kirangiye, hanyuma tugiye kuba twababwira final decision. Umuntu bita Kamarade na Emile bamaze kuba babona nimero za Cyusa. Ese umuntu bita Kamarade na Emile umuti baze kuwunyuza kuri Cyusa ari we uwuha Iribagiza, cyangwa Kamarade na Emile bazakora uko bashoboye umuti bawigereze kuri Iribagiza? Ahangaha rero nk'abafana ba filime Inzira y'Umusaraba, ariko by'umwihariko ku baherereye ku ruhande rwa Iribagiza ndetse na Cyusa, turagira ngo aribo baduha ibitekerezo, aribo bahitamo hagati y'ibi bitekerezo bibiri, baze guhitamo uburyo bwakoreshwa kugira ngo umuti ugere kuri Iribagiza. Nk'uko rero nabibabwiraga, uyu muti niwo abakunzi bose ba filime Inzira y'Umusaraba, niwo filime yose Inzira y'Umusaraba episode zisigaye season ya 2 yose ishingiyeho, kuko uyu muti igihe cyose Iribagiza atarawubona, niyo mpamvu muri kubona hari kubibi byose.
igihe iribagiza yamaze kubona umuti, murabizi ko ikizakurikiraho hazakurikiraho kwirukana umuntu bita Nyirantambara, Isimbi ndetse na Fabiola mu mitungo ya iribagiza. Rugema we bigeretseho ko yishe ababyeyi ba iribagiza. Muri kumva ikizakurikiraho aho azahita ajyanwa, Rugema azahita ajya gufungwa. Ese abantu bazishima umunsi bazabona iribagiza yibutse ibintu byose akajyana umuntu bita Rugema muri gereza, Rugema agafungwa akabazwa impamvu yishe ababyeyi ba iribagiza? Abantu bazishimira iyi scene, abantu bazishimira iyi episode, mwewe muri he? Ahangaha nagira ngo mugaragaze emotion zanyu, mugaragaza amarangamutima yanyu, uburyo mubitekereza umunsi tuzaba tugeze kuri iyi episode. Ngira ngo ibyo byose nta handi bibera, ni muri season ya kabiri. Ari nayo mpamvu season ya kabiri musabwa kuyikurikira yose nta nimwe bacitse kugeza irangiye, kugira ngo mubashe kuba mwaryoherwa na filime Inzira y'Umusaraba. Ngira ngo abantu batangiranye na filime Inzira y'Umusaraba mwabonye ko season 1 ya filime Inzira y'Umusaraba igizwe n'ama episode 100 yarangiye mukiri mu rujijo. Umuntu bita Cyusa atarabereka ngo ese azahitamo nde, aho umuntu bita Nyirantambara na Rugema bari barabeshe Cyusa akaguma gukunda Isimbi azi ngo niwe iribagiza. Yavuye muri Amerika bamwereka Isimbi baramubwira ati uyu niwe iribagiza wa nyawe, bamwereka iribagiza wa nyawe baramubwira bati uyu niwe Isimbi. Umuntu bita Cyusa aguma mu rujijo, bigeze aho biramuyobera akundana na Isimbi, aho byaje kuba ngombwa ko mushiki wa Cyusa Sylvie yemera agatakazi akava muri Amerika kugira ngo aze kwereka Cyusa Isimbi, aze kwereka Cyusa iribagiza wa nyawe. Byaje kurangira mushiki wa Cyusa ageze mu Rwanda atangiye kugenda yereka Cyusa iribagiza wa nyawe, ariko Cyusa bikomeza kumugora kubyumva. Cyusa bikomeza kumubana ibibazo kugira ngo yemere ko Isimbi atari iribagiza. Ariko byaje gutinda, Cyusa ababyeyi be bakomeza bamugira inama bati nyamara uriya mukobwa mukundana ni Isimbi ntago ari iribagiza. Cyusa akanga kubyumva, ariko Cyusa nawe muri logique ye yaje guhita akora ikintu cy'ubufindo, akoresha ubufindo nabwo aho bwari bumaze kurambirana abafana ba filime Inzira y'Umusaraba bavuga ko batarasa ku ntego. Ariko byaje gutinda, ariko bigerwaho umuntu bita Cyusa akora ubufindo yakoze, ngira ngo mwese mwarabubonye. Yaje gukora ubufindo avuga ko arwaye impyiko, yahuje imiryango yombi, abakobwa bombi yaba Isimbi ndetse na iribagiza, avuga ko arwaye impyiko, ashaka umuntu wamuha impyiko hagati ya Isimbi na iribagiza. Umuntu bita Isimbi yahise avuga ati ashwida. Umuntu bita iribagiza ati nta kibazo, nta kintu wabura ngo ufite nkifite, nta na kimwe nakwima. Biza kurangira umuntu bita Cyusa amenyeje iribagiza wa nyawe, biza kurangira Cyusa amenyeje umuntu umukunda by'ukuri. Ari naho Cyusa yakoze comeback agaruka kwikundira umuntu bita iribagiza wa nyawe. Barakundana igihe kirekire kirashira, ari byo mwari mumaze iminsi mubona ngo Cyusa ategereje kuzajya guhitamo, kuzagaragaza uwo yakunze, kuzajya kugaragaza uzaba mama w'abana be. Ari byo mwagiye kubona mukabona birabaye. Cyusa ahagurukije abakobwa bombi yaba Isimbi ndetse na iribagiza, arabashimira. Asoje ahita abwira umuryango wose, yaba uwe yaba ndetse n'uwa Isimbi, aravuga ati mpisemo iribagiza, niwe nifuza ko yazambera mama w'abana banjye.
ahangaha ngira ngo impundu zaravuze. Umufana wa filime Inzira y'Umusaraba ukunda Iribagiza na Cyusa, umuryango wa Cyusa muri rusange aho yari ari hose, yahise atera impundu, ibyishimo byahise bimurenga. Ariko hagati aho ngaho ngira ngo uriya muryango wa Isimbi bari barateze Cyusa umutego ukomeye cyane, umutego twakwita ko ari nk'umubashikano, aho umuntu bita Isimbi yagendaga akiyenza kuri Cyusa, agasanga Cyusa mu buriri, agasanga Cyusa mu cyumba, aho yaje kumutega umutego wo kuvuga ngo Cyusa yamuteye inda. Hariho mwabonye umuntu bita Rugema yahise akubita agadoki ku kandi avuga ati ibingibi ntabwo byashoboka, ubukwe bwa Cyusa na Iribagiza ntabwo bushobora kuba, Cyusa keretse ahisemo kubana na Isimbi. Na Cyusa nawe aravuga ati aho kugira ngo mbane na Isimbi, sinzi uko nabivuga, sinzi uko byagenda, ntareka no kubaho. Ahangaha naho ariho abafana ba filime Inzira y'Umusaraba bakuye imbaraga nyinshi cyane zo kuba umuntu bita Cyusa yaravuze iri jambo. Ese guys, ubundi mbere yuko tuza gusoza ikiganiro cyacu, ikibazo Cyusa yabajijwe na Iribagiza cyo kumubwira ngo namubwize ukuri, byibura amenye nimba ari we wateye Isimbi inda. Gusa Iribagiza yamajije yabwira Cyusa ati gukosa nta muntu utakosa, gukosa ntawe bitabaho, ariko mbwiza ukuri, byibura nanjye menye ukuri. Rero episode ya 25 yaje kurangira Cyusa adasubije, episode yaje guhita irangirira aho ngaho. Ese nk'abafana ba filime Inzira y'Umusaraba, Cyusa azabwize Iribagiza ukuri, cyangwa Cyusa azareba ubundi buryo abibwiramo Iribagiza, atamubwira neza ko ari we waje kuba yatera umuntu bita Isimbi inda. Rero mama Cyusa we icyemezo yari yafashe, yari yabwiye umuntu bita Isimbi atuzabyara umwana umume nta kibazo. Hangaha iki gitekerezo nacyo cyari inyamibwa, aho abafana ba filime Inzira y'Umusaraba bagishimye cyane. Wowe ugeze kuri uyu munota tukiri kumwe, nyandikira ko usoje ikiganiro, ubundi impano tuzakugenera uzayibona, tuzayikugezaho mu kiganiro cy'ubutaha. Bye bye, mukomeze kugira ibihe byiza, Imana ikomeze ibarinde 5/5. Mbabwira ni avita la vista, I love you so much. Tuze guhura next show, next fire show. Bye bye. So tuze guhura next episode.